ibihe byiza bakunzi ba Inyarwanda TV uyu munsi tujye kuganira na Rosine akaba ariwe Miss Elegance Rwanda 2018 tujye kujyana nawe ikiganiro kirambuye atubwire ku buzima bwe bwa buri munsi kugeza abaye Miss Elegance Rwanda 2018 Rosine tuguhaye ikaze Merci meze neza meze neza namahoro namahoro ese umuntu utazi Rosine ni muntu ki Zine ni umukobwa w'imyaka 18 nitwa Mukanguje Zine nkuko mubizi ndakiga ariko ndi kurangiza ego ababyeyi aho utuye ntuye mu karere ka Nyarugenge mfite ababyeyi babiri papa na mama mvuka mu muryango w'abana bane ndi wa gatatu turabakobwa babiri n'abahungu babiri papa yitwa mama Mama yitwa Byukusenge Beatrice na papa yitwa Harerimana Emmanuel. Aho tuye ubu ngubu niho wavukiye? Yego. Rosine amashuri aranga n'iki kugezwa? Amashuri ndi kurangiza. Hehe. Ku ishuri. Tubiri ishuri. Amashuri abanza wayize? Amashuri abanza primaire nayize. Ni ibigo bitandukanye. Cyozo watubwira. Okay, ariko njya kurangiza narangirije ku ishuri riba munsi ya gereza ku Muhima. Ariko muri aya mashuri yose wizeho watubwiramo mwana. Ese saho nizaho nize. Ni ku Muhima. Bahita ku Muhima. Hanyuma secondaire ubu ngubu uri kwiga he ugeze mu mwaka wa kane? Secondaire ndi kuyirangiza. Kuri he ishuri? Kwa Kadafi. Mu mwaka wa kangahe? Ndi kurangiza. Ese turafata iki tureka iki? Ndi kurangiza nyine, okay, ndi kurangiza niga senior 5. Muye section. Niga MPG, niga science. Muri section wiga na soma rimo rikugora. Nyine ririmo. Ririhe. Nagora ingora cyane gusa physique buriya sometimes nyine hari ukuntu ijya inshanga. Nuko utabasha kwiyumva se cyangwa nuko wenda barimo bakwigisha batagusobanura neza? Kusobanura abansobanura neza ariko ntabwo burya ibintu byose umuntu aba abyumva kimwe. Ntabwo mvuze ko ntanayumva ariko mvuze par rapport y'andi masomo niga niyo isa nk'aho ingora. Igitekerezo cyo kwinjira mu irushanwa wa Miss and Mr. Elegance Rwanda cyaje gute? Ibi bintu bya Miss ni ibintu nakuze nkunda. Ntabwo nabikunze kuko nkuze nakuze ndeba ababikora nkumva nyine ni ibintu nkunze cyane. Uko iminsi yagiye igenda nkajya ndeba amarushanwa uko agenda njenza kugira amahirwe yo kumva yuko hari iri rushanwa rya Miss and Mr. Elegance then numva yuko nanjye nifite confidence bishoboka ko nanjye nabikora ndagerageza iri rushanwa barijyamo benshi usanga ari abanyamideli n'andi akora ibintu bitandukanye wowe usanga ubundi ukora ibintu by'imideli ego hehe nakoze mu ma agence menshi tubwiremo mwabiri nkabiri nakoze muri Alliance nakoze muri Tony Fashion sabiri wansabye wagiye witwara neza like how good wonyine wenda nimba ari nk'ibikorwa bateguraga wagiye ubasha gutambuka ego hanyuma se umuntu yakibaza kugera mu irushanwa ugahatana n'abandi ukageza amageze kuri finale wa munsi bavuga abantu batanu wiyumva gute urebye ntago mbere ntago nari mfite ubwoba cyane nyine kaba karimo ariko atari cyane ariko kuri finali nyine ndabizi mwarabibonye kuri finali nyine umutima warandiye numva mfite ubwoba gusa ndavuga n'ubundi ngomba kumva yuko nshoboye kuko aba bose turi kurushanwa nacyo bandusha then nkora iyo bwabaga nkora uko nshoboye nza kujya amahirwe baramfata ariko bya byose mu bantu batanu hari uwavugaga tuyu nguyu aneye ubwoba oya bose twitoreje hamwe ntacyo bitoje n'ahari kuko naritabiraga nanjye numvaga yuko twese turi kuri level imwe kandi ikintu cya mbere njye nabanje kwishyiramo okay ntabwo ari ukuvuga ko wenda nari niciye intege gusa numvaga yuko nshobora gutsinda cyangwa atsindwa yego ya minota cyangwa se ya saha judge yavuga izina Rosine wiyumvise ute nyine birumvikana ubundi turi navuga muri bootcamp babivugagaho bakavuga wenda bagutoye byagenda gute ngera ko ndakubwira rero murabizi buri abanoye nakirukanka nese kutirutse kirukanka ikamba bakazaba barinzaniranye nese kutabikoze bira nyine kuri uriya munsi none uriya munsi naratungwe nyine byarandenze icyo nkora biranyobera nyine ndibaza se nkora iki nyine numvaga atari ngera
Je byose utashye wafunguye telefone ubutumwa bwa mbere wabonye n'ubwanda. Nanditse ko buzira rimwe ufungura telefone message ziza ari nyinshi. Ariko mu bantu ufite ku telefone hari ubukeka yuko atakwandikira. Hari n'ubukeka ko wenda uvuga uti hashize igihe kinini. Nyine ibyo nabo byabura nabo ubutazi barakwandikira ariko nyine ibyo ni ibintu bibaho gusa icyo nzicyo nuko nabonye message zose zaje ku murongo za referestation. Ego. Hanyuma umukunzi wawe yabyakiriye. Uwe mukunzi wangira mukunzi ngira. Kugeza ubu. Eh cyane. Habura iki se ku byamagana? Nago mbiteganye. Hanyuma X wawe yavuze iki? Yarambwiye felicitations. Hashize nk'igihe kingana cy'umutandukana. Ayaya. Hashize igihe. Ego, hashize. Waramusubije? Eh, naramubwiye merci. Umushinga watanze wabashije gutambutsa ukambika ikamba no. Okay, umushinga natanze urasa nkaho ari muremure sama gusa nyine ni ibintu bijyanye na communication ariko mu buryo bw'ubucuruzi bw'imideri cyumba gifasha ibintu nk'ibyo ngibyo. Ya ariko usibye katari nawo nzabanza. Urifuza kubanza kuwe? Umushinga wanjye nshaka kubanza ni umushinga umpangayikishije cyane nyine ni ibintu bimbabaza cyane. Aba bana bo mu mihanda niki numva nange hari icyo nabikoraho. Nyine uwo mushinga utuma ari udasinziriye ugahangayika utubwira shaka gukura abo bana mu mihanda nago nahita mbishyira hanze kuko hari process bigomba kubanza gucamo nange ubu nibyo negereje then nahita mbikora. Ibi bintu byakozwe n'inzego nyinshi zitandukanye ntabwo byagiye byorohera benshi bavamo bakagaruka wowe umushinga wawize neza. Umushinga wanjye narawize cyane narawize yego ikintu cyose uteganya ko hashaka kubaho loss cya profit rero umushinga ngiye nshaka gukora nta nyungu runaka nteze yo kuvuga ngo turabizana n'uwo ikintu bahita gushora amafaranga. Umushinga ngiye nshaka gukora ubu ngubu nta profit negereje amafaranga icyo nshaka byibura ni ukumva impamvu ya mbere ngiye tuma mbikora ngiye kugira numva umutima wanjye uruhutse even na mbere yuko njya muri rya rushanwa numvaga yuko nibitana agenda kuriya nabyo ntabibonye mu bushobozi bwanjye buke nzagira mbere na mbere ikintu nzakora ari icyo ngicyo kuko birababaje kubona umwana w'imyaka 78 mu muhanda asabiriza yoherejwe mu prison none n'umubyeyi ibintu bibabaje cyane that's why. Hari umwana wabashe kuganiriza ngo mvuge ubuzima? Hari umwana narindi no gufasha mu bushobozi bwanjye mfite bukeya twahuriye mu muhanda mbona ukuntu abayeho pari raporo y'uko twahuye ameze n'uko ubu ngubu ameze biratandukanye kuko twahuye ari akana nyine kakamaye ubu kari aho ngaho niko nabyita muranyihanganira ariko ubu ngubu umushobozi nari mfite namwishyuriye ikigo nari nshoboye kwishyura nagana nabikoze ari uko ndi muri miss ari nkabona n'umwana muzima nawe hari ikintu azigezaho ngibyo birashimisha. Ni icyizere kingana iki utanga ko wenda umeze inkanga umushinga wawe waba utangiye se hari inzego mumaze kuvugana kuzo uko biri mbirimo ntabwo bizafata igihe kirekire ndiha nk'igihe cy'ukwezi gusa kuko ukuntu ngiye mbyumva niyo nyigenda nk'ubu ngubu wenda ngiye nko mu mujyi nkaho gikubitana nawe ibyo njye nyine kunkora ahantu nkumva ndi gutinda. Yego. Umunsi wa mbere ujya ku ishuri byagenze bite bakubwiye iki ku ishuri? Mbwiye felicitation abanyeshuri kugeza ku bayobozi. Okay, abanyeshuri bambwiye felicitation, abayobozi bambwiye felicitation, barambwiye tugomba gukomeza gushyiramo agatege, murabizi ndacyafite n'amasomo yo kwiga. Bambwiye turabizi yuko usanzwe uri umunyeshuri ugira management, ugomba gushyiramo none agatege kurushaho kuko ibintu uba ugiye gufatikanya ari bibiri bisaba nyine umuntu ufite umutima ukomeye, ugerageze ukoresha imbaraga zawe zose ushoboye, urebe yuko nyine nawe wakimprovinga mu ibintu byose nyine ukabasha kubishobora. Nta kikubera imbogamizi haba kwiga n'imbogamizi haba nibyo urimo n'imbogamizi zo kuba wagira icyo ugeraho. Yego. Gahunda yawe y'umunsi ubu ngo biteye ite? Gahunda yanjye y'umunsi mbyuka saa 11 niyo batangaze. Ntabwo nshobora gukora izo saa 11 narabyuka yenda nabyuka nkaza gusura mu buriri mbyuka saa 11 nkajya muri dushe nka blanshinga namara ku blanshinga nagumita noga hari agatabo ndi gusoma nkabyuka nkasomaho nka page 2 cyangwa 3 nyuma yo kugasoma nkabona kujya gukora douche njye niko meze mbona njye stress yagiye itandukanye n'iy'abandi nkabona kujya muri douche nava muri douche nkafata icyayi nkajya ku ishuri
Iyo nari buje kwibwiye nari buje ku ishuri nyine ntago mbura utundi tuntu mbagora mu rugo ngendera umuntu ukunda gukora urumva nyine negereza izindi gahunda runaka bitewe n'uwo munsi gahunda na panze runaka nshobora guhita ngenda bitewe n'ibyo ngiye kujyamo. Iyi nkovu iri ku kibero uzaza? Inkovu yanjye ndahazi. Genze bite? Hari mu gitondo ngiye ku ishuri nitereye ipasi nyikozaho. Urakoze ipasi? Urakoze cyane. Sawa, ndabimurakoze.